Nimbuzi kongera iriya nimbuzi kongera iryo moto ari kwitsinda kuya naba batsinda peri bitanu naba turabye naba tugomanda iriya nirenge iriya nirenge babonye kuvuga ati umukino urasubitswe wa Rayon Sports na peri baravuga ati byasakoze reka twebwe tuvuga ati championa y'umunsi wa gatatu yose irahagaze iriya nirenge twebwe abareyo twaturutse mu majyepfo dufite atatu nago firedwa fa cyangwa ari giturusha ubwenge. Ndibaza komeze neza cyane umunsi mwiza cyangwa se umugoroba mwiza kuri mwe mukurikira ibiganiro bya EM Sports. Murabizi ko tuba duhari gatanu kuri gatanu kugira ngo tubereke ibirori biba biri kuba muri shampiyona y'u Rwanda. Murabizi ko shampiyona y'u Rwanda yahagaze ariko match amicale zirakomeza. All is well, amakuru yawe. Kama umeze? Fresh kabisa. Ni match amicale ntabwo ndigwirirwa nkubaza ibazo byinshi, ni imikino muri kuvuga ko muri kwitwara neza cyane kuko ibitego biraboneka intsinzi ikaboneka amanota batatu nyine. Naho kiba ari igitego kimwe kuri Rayon Sports bari intsinzi. Ni njye ndazagaruka kuri uno mukino. Hari abakinnyi badahari. Aba bugingo akimo nago twamubonye mborenga muri national ndetse nabandi ba tuntu bajya bantukira ngo ndabataka ngo ndabavuga. Banje kugashyiraho reka manze ngashyireho okay buno no wambira eh buno no wambira eh manje gaterekeho kagezeho ubu ngubu nakibazo yes nakoze gati mu kino myinshi muri kwitwara neza ariko turagaruka kuri no mukino hari abakinnyi badahari nka bugingo ntago twamubonye witwa Haji ntawe hari bambone ngabari muri national nabakinnyi badahari nabamwirekebe ntago bahari ariko ino kipe urabona ko nabafana bari kuvuga ati ino kipe kabisa ninzima mbega nka Robin Ngabo ikipe wayibonye gute bon ikintu nakubwira nuko twishimiye uburyo ikipe yacirimo kwitwara kubera ko turimo turatanga ibyo twabuze champion itangira mu mupira bibaho ngiye kukuganiriza ntashyizemo ibikabye mu mupira bibaho ko umuntu atangira nabi bitewe n'uburyo yiteguye twagize ikibazo umutoza yaje mu kwezi kwa nyuma ko twinjira muri championa ku buryo byari bigoye ko umuntu yahita twahita dufatisha kokanya ibi rero uyu niwe Robert inyo wanyawe rero umupira ubona ko watangiye gutembera arabakinnyi benshi badahari ntekereza ko ubu ngo twatangiye kubona ibyo twifuza hanyuma akabona yindi bonkiraho kugira ngo tunabihuze neza gake gake nari nipo usanze byanyenze gute ntabwo mbise ibyo ahantu mu byaro simbizi ariko nanone iby'umusanzu uraza kubibwira abanyarwanda niwe munyamakuru ibyo nabonye nibyo nibyishyoronje kuri match iheruka bakinye n'abana babo gukira n'umwana wawe ukamutsinda bitatu kuri bibiri baguhaye penalty idasobanutse amapoto uri mu yarya muri highlight narayibonye poto y'umwaka iby'umusanzu byo nanze kwirirwa ngira icyo bivuga kuko nta makuru mbifiteho ahubwo igitego numvise ko ari ibintu bigoye kukibona hanyuma rero baratinya ukuri. That's the hashtag today. Baratinya icyo gutinya kirahari. Murakibonye hano mu kibuga. Mushije ibitego byashoboraga kuba ni 10. Dutsinze 1-0 dubura abakinnyi 10. Hari abakinnyi 10 ba Rayon Sports badahari bahari. Waruvuze bamwe bari bagiye mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda ubwo nushyizemo ba Majariwa, nushyizemo ba Paple, nushyizemo ba Ombolenga ba Kevin, nushyizemo abana bari muri under 20 ndakubwiye ngo mambo yamesha badirika. Muri kiga 19 match ya itari hari imatch yasubitse batinyukuri ubu niyo gahundi hari batinyukuri kandi birashoboka ko bashobora kuzahungira ubwayi mu kigunda guhungira ubwayi mu kigunda mu kinyarwanda kikurusha bivuga kwa kundu kwepuza inguri murahunga ugasanga ubwo uhunga ni uri muhungiraho nuko bango rero birakomeye ikipe ya Rayon Sports irakomeye nkuko mubibona ifite abakinnyi beza Adama Bagayogo testa bari matanga hangaha ugiye ikipe iri ku rwego rwo hejuru cyane Ngabo championa irahagaze mibihe imuyigiye gito ariko nanone kinini nta kintu kiri buhungabane ku bon ntago twishimiye ko championa yahagaze ariko njye nakomeje kubivuga dufite icyizere Rwanda Premier League dufite icyizere Ferwafa
twizeye ko bari burebe igikwiriye bakagikora kandi igikwiriye no kureka tugakina nubwo mubona ari amatangazo yasohotse avuga ko journée ya gatandatu tutazayikina ku itariki 19 mbaye mbikubwiye hakiri kare impinduka ziracyashoboka dushobora gukina murakoze cyane ngo No, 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 fresh, no, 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 tumeze neza no, badukasa tumeze neza na kibazo ya APR warahagase mbega mwe mwabyakire gute na championne ubuye ubise ihagarara abazongera kugaruka mwabyakire gute ko championne aragara twebwe kuntu twabyakire ari bashi ntago twishimye ariko ntago tugomba no kubabara ngabantu babibone tugomba no kwishimye iriya nirenge babonye kuvuga ati umukino urasubitswe wa Rayon Sports na APR baravuga ati byasakuze reka twebwe tuvuga ati Championa y'umunsi wa gatatu yose irahagaze. Iriya nirenga twebwe abareyo twaturutse mu majyepfo dufite atatu nago firerwa fa cyangwa ari giturusha ubwenge dufite mu mutwe. Na turashona turashona bro. Kuri mwe murabona ko ari ibintu byateguye kugira ngo umupira match yanyu ihagarare. Nimbuzi uko ngira. Iriya nimbuzi uko ngira. Iriya match ari kwitsinda. Naba batsinda APR 5. Ahubwo imusanze byagenze bite? Nicyo nshaka kumenya. None se sibyo kuvuga ngo twari kuyitsinda twagiye rubafu twe kubwacu duhakora amanota atatu igikona kigiye kizana ubusa kibonye ko bigiye gukomera cyakana umukino wacu ubundi twagomba kwa bitatu kubusa nubwo babagize amakipe amwe bitaka komeye ari gutinya rero na police intercell yarayikubise irangije iravuga ngo nimukatuzanira utudemi ngo twitorezeho Genda shimira iratiriyo y'abadefenseri b'abanya Senegal numva yazagumaho ikaguma ikina kuriya girango yusudi yanye mwamubonye mwabonye na Omar Nyinge yabona ko ni triyo nziza cyane umutoza tubabariye mwazamutuvuganira akazajya bakirisha ari babiri bakinye nka bugingo aki mu ba Omborenga bari mu national ariko hati muragari mu national Omborenga ikipe ubona ni ikipe musimwari musanzwe mubona ama itandukanye iyi kipe itandukanye niyo dusanzwe tubona kubera ko iyi kipe urabona ko Fisto ikizere cyazamutse Serumago kizere cyazamutse amasantere mara yatanga na Dama arema arakina neza rero kuvuga ngo bazagaruremo bari abakinnyi numva giye umutoza yaguma kayipanga nkuko kuko iyi kipe ni ikomeye kurusha iri ireyo munuze yaguma ni ingiyi murakoze cyane ubundi umutoza wacu mba mbona reba amazina ariko iyi kipe turi gukinisha mu mikino y'ishuti ibashe kubanzamo yatwereka ibintu byiza cyane kurusha iriya y'abantu yita ko badukorera ibyo tutazi gira ko kuri EM Sport dushaka kwamamariza ibikorwa byawe aho waburi hose duhamagara canke ukatwandikira kuri nimero ziri hajya hasi muri description tukabasha kwamamariza Ivan Photographe nashobora kubakinnyi ama highlights ibindi byose bikenerwa ku mukinnyi ibara hari kugira ngo abatunganirize fresh kugira ngo momere neza